Byari ibihe bidasanzwe kuri Rugamba. Rugamba ubwo yabyukaga mu gitondo cya kare, nibwo yagiye kuri Instagram ye, yasanze umukobwa udasanzwe witwa Agnes yamwandikiye amubwira ati waramutse kuduhandisa. Rugamba ati waramutse beautiful girl. Let me hope that you are so fine. Agnes ati yes, I'm good. Send to me. Ati yego. Rugamba ati ese ubundi wari usanzwe ndi? Agnes ati oya, ntabwo nari nsanzwe nkuzi, gusa just now for wins kuko nabona kuri uwo muhungu mwiza cyane. Rugamba ati ok, byiza noneho sha, nishimiye kumenyana nawe. Ako kanya Agnes yahise amubwira ati may you send me your phone number. Rugamba yatangiye kumirwa avuga ati ok fine, ndaza kuyigu umunsi urarangira. Ubwo umunsi warangiye Agnes ntabwo yigeze arambirwa, yarongeye amubwira ati dear friends of mine, we want to be just only friends, so nyoherereza nomero zawe, rero nze kubona uko nza kukwandikira kuri WhatsApp. Rugamba ati ok fine, ndaza kugerageza mbikore pe, gusa njye ntabwo nkunda gutanga nomero zanjye. Agnes ati nta kibazo pe, nanjye nzakubera inshuti nziza, you promise. Rugamba yamuhaye nomero ze. Ako kanya Agnes yahise amwandikira amubwira ati waramutse muhungu mwiza, ese umeze neza? Rugamba ati yego meze neza mukobwa mwiza, wese waramutse? Agnes no kuvuga neza ati nukuri nanjye naramutse neza, amazina yanjye banyita Agnes. Rugamba ati fine, amazina yawe nari nayabonye, hanyuma kuco nyandikiye uno mu gitondo. Agnes ati I'm sorry to say this, ariko twaganiraho gato. Rugamba ati ok fine, ngaho mbwire icyo nshakira. Agnes ati se mu rugo ni hehe? Rugamba ati rero mu rugo njyewe ni i Kigali. Agnes ati ok fine, nanjye iwacu ni i Kigali, aho ngaho hafi ya Kicukiro tu. Rugamba ati ok ndumva ari byiza, so rero ngiye mu kazi turaza kongera kuvugana. Ariko kuko abakobwa mu buzima busanzwe dukururwa n'amafoto, Agnes yari yakuruwe n'amafoto ya Rugamba. Yumvaga Rugamba ari umugabo w'icyitegererezo, umuhungu mwiza. Ntabwo yigeze yita kumubaza niba ari umugabo cyangwa atari umugabo. Oya, w'icyo yashakaga kwari ukuvugana nawe akaba inshuti ya Rugamba. Yatangiye kujya postinga Rugamba uko bwije n'uko bukeye. Rugamba biramushibira, ako nk'umuntu w'umuhungu nyine wari umuhungu mukuru cyane, nawe nta kindi yakoze. Yatangiye kujya abwira Agnes neza, akamubwira akamukunda. Igihe cyarageze nibwo Rugamba yabwiye Agnes ati rero tumaze igihe kinini dukundana, nanifuje ko dushobora kuba twahura. Agnes ati urakoze cyane, igitekerezo wagize nanjye nicyo nari mfite pe, numvaga nanjye twahura kandi tukaganira biruseho. Rugamba ati ok fine, rero tuze guhura, duhurire muri hoteli, tuze kuganira kandi tuganire neza. Agnes ati nta kibazo pe, nishimiye kumenyana nawe, kandi ikindi kirushaho ni uko umpaye umwanya mu buzima bwawe. Ubwo bajyaga guhura, Agnes asize murumuna we witwa Sabine aramubwira ati Sabine, I'm sorry, ngiye guhura na boyfriend wanjye cyangwa ngiye guhura n'umukunzi wanjye, so ntuze kugira ikibazo, buri kimwe cyose uri bukenere uze kumpamagara umbaze, kandi I hope ko ndi bugaruke vuba aha ngaha. Sabine ati ok ntari bipe, nizere kumeze neza. Agnes ati yego, ahubwo se ndebera imyenda nambaye urabona ijyanye? Sabine ati wero rwose, ibintu wambaye birajyanye cyane, ahubwo ndakeka boyfriend wari burushaho kugukunda kuruta uko wari umeze. Ako kanya ikindi kintu Agnes yahise akora sibyo kujya guhura na Rugamba muri hoteli. Bakigerayo nta kindi Rugamba amubwira ati ni ukuri uri umwe mu bantu bantangaje cyane. Agnes ati gute se? Rugamba ati ntabwo nezi ko umukobwa ashobora kuba yankunda atanzi, atanze uko nteye, atanze aho mva. Nyine numvaga mu muco w'u Rwanda ibyo bintu byarasheze. Agnes ati oya, ibyo nta bintu birenze birimo, ahubwo just njye nabonye posti zawe, numva twaba inshuti zirenze kuba twaba inshuti. Nyine uko nakomezaga kugenda ndushaho kubona amafoto yawe, niko narushagaho kugukunda. Rugamba ati really? Agnes ati yes of course, ni ukuri naragukunze pe. Rugamba niwe nk'umuntu ukuri, nawe niko guhita amubwira ati ni ukuri nanjye naragukunze, kandi rimwe na rimwe mba numva wazambera umugore. Ako kanya Agnes yahise amubwira ati ni ukuri urakoze pe, nishimiye ko iki gitekerezo cyiza ufite, ntago nagipfusha ubusa cyangwa ngo nyisubize inyuma.
Rugamba ati okay, nta kibazo. Ubu rero turamenyanye, uri umukobwa mwiza nanjye nagukunze. Tumva ikindi, twakomeza tugaforinga deep in love, then nyuma ukazambera umugore tubona ko turi bushobokane. Agnes ati yego nta kibazo, nzagerageza pe. Rugamba ati yego rata, ni wowe wanjye ubundi. Ako kanya Sabine yahise amuhamagara. Sabine akimara kumuhamagara, Agnes yavuze ati ndabona ka sister karimo akaranisha umutwe, reka mbe nkaretse nkuganiriza. Ahubwo Rugamba ati ego ngobe kaka ari amaraso yawe, wakabaye umuvugisha bwo mbere y'uko umvugisha. Agnes ati umpaye umwanya, ese muvugishe kuko urabishaka. Rugamba ati yego cyane ndabishaka pe, ahubwo umuvugishe vuba tubone gupanga izindi gahunda zacu. Agnes ati narebe reka nkavugishe. Ako kanya se yitaba Sabine. Sabine kuko gito mubwira ati sister ndumva nameze neza, umutwe uri kundya. Ndumva namunda hari kundya cyane, numvaga najya kwa muganga. Agnes ati okay ntaribe, reka uze kujya kwa muganga ari uko ngeze aho ngaho mu rugo. Rugamba ati nasugiye kujya ahandi hehe kandi? Agnes ati nubwo nafite ahandi ho kujya, ariko hari undi mushuti wanjye nari mfite w'umukobwa nari ngiye kureba hari ahepfo mu kanya. Rugamba ati okay ntarebe, ariko wakabanje ukita kuri murumuna wawe. Ako kanya Rugamba agita ariko guhita agenda abwira inshuti yitwa Murinzi ati muri uzi ibyabaye, nahuye n'umukobwa mwiza bya hatari, umukobwa mwiza pe, wa mukobwa udashobora kuba watekereza. Murinzi ati kagira inkuru, uwo mukobwa se kandi mwahuriye? Rugamba ati rega birasa nkaho social media zizabyoroheje. Murinzi ati utambwiye ko ari bo bakobwa muhuriye kuri social media, akaba wafashe umwanya ukajya guhura nawe? Rugamba ati yes of course, ni ukuri muri uriya mukobwa ni mwiza pe, yanyandikiye kuri Instagram ngira ngo ni wa mukobwa usanzwe b'abakobwa nyine badatekereza, ariko fine twaje guhura arisanzura, buri kimwe cyose nakenera yakema. Murinzi ati noneho n'ibindi yabigo? Rugamba ati arankunda cyane pe, banza musabye ko tunaryamana ubu ngubu yabikora. Murinzi ati we shut up, ntuse utegereje iki don't joke brother, ubundi byo bintu nibyo biyoboye pe, ahubwo wakamusabye bikiri mu maguru mashya. Rugamba ati oya pe, ntabwo byavamo, ngomba kumusaba pe. Kandi Murinzi ati se yitwa ndi? Rugamba ati ariko wajya ureka gushoha, ase ni ngombwa ngo kire n'izina rishyashya rya girlfriend wanjye? Uzamumumenya, turi gupanga n'ibintu bya wedding ceremony, so what? Uzamumenya pe. Murinzi ati nishimiye kumenya girlfriend wawe mushyashya mwahuriye kuri social media, gusa ujye witonda, bari abakobwa duhura nabo kuri social media kenshi nta rukundo baba badufitiye, bakunda amafoto yacu kuruta uko badukunda twebwe, kuko ikintu kiba attractinga bwa mbere ni posti zacu, uburyo dusa. Ariko kani imagine, ese umuntu nagukunda kubera ko agukundiye kuko wambara neza? What will happen igihe iyo myenda wambara yagiye? Ese igihe ubukene buzaza? Ese ugize gutyo mistake ugakura n'impanuka? Rugamba ati brother stop, rekera hope, nabyumvishije urashaka kunandukanya n'umukunzi wanjye mushasha, gusa you come out, uriya mukobwa namubonye numva ndamwishimiye. Rega ntagara umwe muri ba bakobwa bininja, ni umukobwa uri serious, ashobora no kuba afite akazi gakomeye cyane. Murinzi ati fine, ubwo wamwishimiye rero ntabwo nabuja kwishimira inshuti y'inshuti yanjye pe, nanjye namwishimiye cyane kandi ahope ko nawe uzashimira urukundo rwawe, ntuzongere kujarajara pe, wirukanka mu bakobwa, just be like a good boy, wite ku mukunzi wawe kuko nawe akwitayeho. Rugamba ati yego sha, ahubwo se niwumva? Urakoze cyane pe, aho ngo none mbere inshuti nziza. Murinzi ati nta kibazo, njye buri kimwe cyose nagikora ku bwawe. Rugamba ati uri serious? Murinzi ati yes of course, ni ukuri ntagikora pe, ahubwo se reka dutunganye ibyo guteka. Ako kanya Murinzi Sabine yahise amuhamagara ahita amubwira ati muri
Umeze neza? Murinzi ati yego meze neza. Amakuru y'umugore wanjye se? Sabine ati sha sister nyine yagiye. Yagiye mbwira ko agiye guhura n'umushuti we mushyashya. Murinzi ati umushuti we mushyashya w'umukobwa cyangwa w'umuhungu? Sabine ahita amubeshya ati ni uw'umukobwa biganye kuva na kera nyine, gusa sitiri n'ubu ngubu ntago araza. Ese wakengana ukabuje tukaba turi kumwe mu rugo? Murinzi ati nase ko nanjye nari ndi kumwe n'inshuti yanjye. Sabi ubu koko turabigenza ute we? Sabine ati naribi pe, nta kibazo njye ndumva ntaribi, wamuzana nawe. Murinzi nako gutabwira Rugamba ati Rugamba hari akantu k'igishuti kanjye, uku gakobwa kameze nka beriseri wanjye kubera ko mukuru we turakundana cyane ndetse we bikomeye. Just she is like my wife, ameze nk'umugore wanjye. Ese wamfasha tukajya gusura ako kana ko mukuru wako yagiye? Rugamba ati oya, njye mfite akazi kenshi uyu munsi, ngiye guteka niyiteho. Nkure burije mwe pe, surera ahubwo we genda, mukuru we naza ubwo uraza kumbwira. Murinzi ati oke, hari bireka ngenda ubwo umaye uruhushya. Ako kanya nta kindi kintu Murinzi yakoze, yahise afata urugendo aragenda ajya kureba Sabine. Akigera yasanze Sabine yarwaye yarembye cyane, yahise amufata amujyana kwa muganga. Niko kwandikira Rugamba ati mbabare ntago ndi butahe, kakana nasanze karembye cyane nkajyanye kwa muganga. Rugamba ati nta kibazo pe, nanjye niba ngombwa ejo nzabageraho. Akinesa ako kanya yahise ahamagara Murinzi, ahamagara yipfusha avuga ati sheri umeze neza se? Reka nizere ko umeze neza pe. Ni ukuri nari ngukumbuye. Murinzi ati ariko bu iyo umaze umunsi wose utamvugisha uba wumva nta kibazo ufite? Akinesa ati rega nawe ntabwo uba wamvugishije, ni ukuri nawe wanyeretse ko nta gaciro mfite imbere yawe, niyo mpamvu nyine nanjye wabonye nabyitayeho gutyo nkumva ko nari bukuvugishe pe. Murinzi ati hanyuma noneho uri gupanga iki? Sabine ati nta kintu ndi gupanga, nari mvuye kureba umushuti wanjye, ubu ngubu ndi gutaha njya mu rugo. Murinzi ati rero wikira uko ujya mu rugo ahubwo usanga hano kwa muganga, kuko Sabine ameze nabi pe, ararwaye ararembye kandi byose ni ubukeresi bwawe. Urabizi neza ko mama wawe ataba mu Rwanda, yagiye hanze. Na papa we nawe nuko ntago abitaho nk'uko bikwiye, ugasiga umwana wenyine starting from morning up to evening. Asubomva umwana abayeho ute gute sheri? Mbwira. Agnes ati ni ukuri sweetheart, I'm sorry, ntabwo nezi ko biri bugende gutyo. Yamamaga mbwira ko arwaye, so numvaga nyine atari burembe pe. Murinzi ni kubwita amubwira ati Sabine ni umwana mutoya pe, ntabwo wari ukwiye kujya umusiga mu rugo. Yego yega musini ya fo, ariko ukwiye kumwitaho nk'uko ababyeyi bawe bakwitagaho. Ase kuba wamutaye gutyo ubumva ko wazabahute? Ase urumva azajya agira amatsiko yo kugumana nawe? Sheri bitekerezeho. Ako kanya nta kindi kintu Agnes yakoze, nawe yahise asanga Murinzi kwa muganga. Mubwira ati sha ni ukuri umbabarire pe, hari mushuti wanjye twiganye muri university, so yari yampamagaye ngo njye kumureba. Murinzi ati utangiye kunca inyuma? Agnes ati oya, ntabwo nabikora wo kugira ngo uce inyuma napfa pe. Murinzi ati shuwa? Agnes ati yego, ni ukuri wo kugira ngo uce inyuma napfa. Arangije Murinzi ari kukwita amubaza ati hanyuma se niba umbwira ko kugira ngo uce inyuma wapfa, kubera icyo wampaye ndinze kuri WhatsApp, ntabwo nyibona stati zawe, what went wrong? Agnes ati uriya ni Sabine wabikoze, ntago nari mbizi pe, gusa musore umbabarire. Bakira aho ngaho Rugamba ahise amuhamagara. Agnes asabwira Murinzi ati sheri amusore ho gatoye, reka nitabuye umushuti wanjye ndashanangire nkuvugisha. Murinzi ati fine, njyerekane igereza umukobwa wanjye dutahe tujya mu rugo, n'ubundi wowe gahunda zawe ntago tuzizi. Rugamba niko guhita amubwira ati sheri ndumva ejo twahura, ndagushaka cyane pe, nukuri nakubonye ndumva ndakwifuje sha, uri umukobwa mwiza pe, twahuze ejo? Agnes ati wimvugire ibintu, urashaka ko duhura ejo?
Rugamba ati yego ni ukuri ndashaka ko duhura pe ahubwo se wabyemeye Agatese ati yego ni ukuri nabyemeye pe ubwo se urumva nabyanga koko ahubwo se tuzahura nka ryare Rugamba ati igihe cyose uzashakira njye nzaba mpari ku bwawe pe nzaza duhurire muri roji twishimishe dukore buri kimwe sha ndumva bishobora kuzaba ari byiza cyane Agnes ati muri roji se kandi ko numva ngize ubwoba ruga oya wigira ubwoba it is simple things guhurira nawe muri roji tukishimisha n'utuntu twutwana pe n'utuntu tutoya reka ushaka kuse ko nzakubera umugabo Agnes ati yuko ndabishaka pe so what rero ugomba kwemera ibyo ndi kukubwira ntabwo nzagutererana pe nubwo nagutera inda ndabizi neza ko iyo ndizaba yitwa iyo mwana wanjye Agnes ati ok naribi reka mbaze nkure sister kwa muganga ndaza kongera kukuvugisha Rugamba ati yo sister wese yarwaye ati gusha yarwaye gusa nyine namujyanye kwa muganga naribi ndaza kongera kukuvugisha ako kanya yase agaruka abwira Murinzi ati muri nta kibazo mwinjiye mu modoka yanjye mbacyure so nawe mugeze kuri protayi wanyu Ako kanya yacyuye Sabine na Murinzi. Sabine akimara kumugeza mu rugo yabwiye umukozi ati wite kuri uyu mwana kandi ntugire ikintu cyo gukora icyo uza gukora. Niko guhita afata na Murinzi na mugeza kuri porota ya Murinzi ati ako sheri uzi igihe cyose gishize utinjira mu nzu yanjye basi ndakwinzinzi nzira hano. Agnes ati oya uyu munsi ntago ari ngombwa pe reka nzahinjira ubutaha ahubwo reka nahe dore uzi ko nasize umwana. Murinzi ati ubwo se ko wasize umwana nta kibazo pe ngaho taha kandi wiyiteho pe ntugire igikorwa cy'ubugoryi icyo ari cyo cyose ukora uramwana umwitonga mwana wacu sibyo Agnes ati yego ako kanya yasamagara Rugamba ati umeze bite mukunzi Murinzi yinjiye Rugamba ari kuvugana na Agnes ariko ntabwo yigeze abimenya habe namba kuko Rugamba yaranze kumubwira umukobwa ari guteretana pe Murinzi ati ako nawe usigaye utinda kuri telefoni Rugamba ati rigana kubwiye ko mfite sheri mushasha ngomba kumwitaho Murinzi ati ok enjoy wansigiye ibyo kurya se ati yego Rugamba ati none se bo wabyemeje tuzahurira muri hoteli Agnes ati ni ukuri ntacyo nakwima pe impamvu nangaga kubikubwira nandi kumwe na sister wanjye so nangaga ko byose abyumva rero kandi n'umwana muto yazanyigana ako buri kimwe cyose ndagikora kubera wowe Rugamba ati ok ndumva ari byiza pe ngo reka dupange mu gitondo tuze guhura Murinzi ati uhuye n'icyano uyu munsi se mani ugiye no guhita ukirya atariko Rugamba urya neza kabisa ubwo ko umwana muhuye uyu munsi atakwemera ko uri na muri cyakabyemera mugenge girlfriend wanjye amaye nyuma y'imyaka 7 dukundanye sha ruga urya neza pe Rugamba ati oya sha don't panic ibi ni ibintu byoroshye n'utwana pe ahubwo se wageze ngo yewe uri mukobwa pe si mukunda habe namba yego mukunda kuko agiye kumpa ibyo nkeneye ariko we just ngari guplaninga ibintu by'igikwi yashyushye mu mutwe arumva nta wundi mugabo akeneye sibye njyewe arimo arishuka cyane njyewe se bamubwiye ko mfite gushaka buno vuba Murinzi ati sha mwajye mureka gushuka abakobwa b'abandi se niba uzi ko nta gahunda mufitanye kwegi uri kwiruka mwirukanka inyuma Rugamba ati reka naga njye wabwiye abakobwa ngo babure ubwenge so what agomba kumpa nka murya just bikarangira kandi ubuzima bugakomeza Murinzi ati ok ruga ndumva intego ufite n'izanjye bitandukanye pe wowe enjoyinga nyine njye umugore wanjye ngomba kumwitaho paka tubyaranye umwana Rugamba ati ntarebe nawe enjoyinga pe gusa njye nagize imbaraga nazibona nabonye abagore bo muri iyi minsi ari stress ntabwo mfite umwanya wo kujya nirirwa ndi guta rero ndumva umwanya ntawubona pe
gusa icyiza no ku mugore wanjye nyine tuzabana, ubu ngubu Imana yamuteguye. Wanasanga ari umuntu ntazi cyangwa ari undi muntu wo hirya no hino mu buzima bwanjye ntigeze ntegura, Murinzi atari kuwasanga ari n'uwo nguwo. Rugamba ati hoya, ahubwo reka turyame, nze kubona ukuntu uyu mukobwa mu gitondo mbyuka njya kwirira n'ubundi ni hahandi. Murinzi ati aha, Imana igufashe pe, biba ibyuya ntibibe amaraso, si usanze umukobwa arwaye sida. Rugamba ati se njye nyoboye ubwenge, nzirinda bishoboka, ntabwo nabona icyana cy'ubuntu ngo ndike kukirya. Reka icyo gikobwa ni igikire, uzi neza ko gifite n'imodoka. Murinzi ati ntarebe nyine urugendo rwiza pe, Imana igushoboze. Rugamba turakoze cyane, nawe umeze kugira ibihe byiza rata. Ngahe kaso ryabe. Ako kanya Guinness nayo yageze mu rugo, niko guhita hamagara Sabine ati ako se wowe Sabine, ninde wakubwiye ngo ujye uhuruza Murinzi igihe cyose urwaye? Sabine ati se si wambwiye ko aho udahari Murinzi aba ahari, asuye na boyfriend wawe wari wagiye kureba uyu munsi? Agnes ati utaba wabwiye Murinzi ko nari nagiye kureba umuhungu, noneho twahita dushwana pe. Sabine ati ese sinumva wabonye boyfriend mushasha, ahubwo nari bubimubwire kugira adakomeza kugutegereza kuzamubera umugore. Agnes atumva icyo kigori asundukira ubwenge, wajye utekereza kabiri mbere y'uko uvuga. Sabine ati sister I'm sorry, ntabwo neza karoko ngo uko bimeze pe. Then what? Nese niwe wabonye boyfriend, ikindi se ukeneye ni iki? Agnes ati kubura umuhungu turi gutiritana pe, namukundiye ko ari umustari, afite buri kimwe nashakaga, uko Murinzi mufata nk'umugabo wanjye. Sabine ati wahuriye n'umuhungu kuri Instagram wita umugira inshuti yawe magara, murabana murakundana just kuko afite buri kimwe wifuza, afite amatuza n'umuhungu w'ibogare atari kose sister. Reka nkubazeho gato, ubundi uwo muhungu aramaze atagukunda, akaba ashaka kugererwa kurya gusa. Agnes ati oya sha, uko nabibonye arankunda pe, arankunda shaka, ntabwo yantererana, yambwiye ngo anantinda nyine ntabwo yantererana. Sabine ati shut up, keep quiet, rekera aho ngaho. Yes it is true, uranduta, undusha imyaka 10, ariko why are you just going to do fucking things like that one? Kuki ujya gukora ibikorwa by'ubugore ry'uburyo sisi? Ndakwiyamye basi, mbabarira uwo muhungu mwibagirwe. Umuhungu muhe ati the first time akagwa promise ko n'umwana yamwemera, ndetse gahunda y'uwo muhungu ni ukugutera inda, basi nabyo tubimenye. Agnes ati oya, hagari ukuntera inda, ariko nayo yinteye nayemera, reka ni umuhungu mwiza nahamwaye. Sabine ati ese ubwo urumva urukundo rwawe na Murinzi rero bugereye utangiye kurwinjizamo abahungu nkawe? Njye neza ko Murinzi umufata nk'umugabo wawe. Ako sise, Murinzi araza hano ukamuhereza buri kimwe, ukamwitaho just like your husband, ukamutekera mukaryamana. Just reka nkubaze, ese umuhungu aramutse arwaye sida? Agnes ati nzirinda pe, nzirinda bishoboka, ariko uriya muhungu ntago namuhara ngo ni ukubera Murinzi. Yes of course, Murinzi ndamukunda, ariko ntago yandutira Rugamba. Sabine ati okay, ese ubundi ndarushwaniye iki mama we? Nitambukiraga pe, nta kintu na kimwe mfite kwinjiramo mu buzima bwawe, hatutazanambwira ngo nivanze mu bitande. Basisi gaha urugendo rwiza, uzagereyo amahoro, ahubwo ndeka ndyame. Ako kanya Agnes yari kurota Rugamba. Rugamba mwiza, Rugamba wanjye sha, muri umbabare n'ukuri nkuciye inyuma pe, ariko uriya muhungu ni mwiza, uriya muhungu afite buri kimwe cyose nkeneye, uriya muhungu ateye neza, ni bogare, so what? Ntabwo namuhereza pe, ahubwo ndakora buri kimwe cyose tubane, wowe nushaka undeke. Rugamba nawe yari ari muri aya, uriya mukobwa nzamurya ejo none hazamaburi kimwe pe.
Ndumva nta kindi kibazo mfite. Ndumva nta kindi kibazo mfite. Ahubwo reka ubuke vuba. Ako kanya mu gitondo kare nka saa mbiri nibwo Rugamba yahise yandikira Agnes ati twahurira kuri ya hoteli. Agnes ati yego. Baragiye bararyamana. Bya bindi bitaga kwirinda ntabwo bigeze birinda. Ahubwo mu kuryamana kwabo banateranye inda. Rugamba aravuga ati urakoze cyane pe. Uri umukobwa mwiza. None ushaka kumbwira ko buri gihe cyose igihe nzajya nkukenerera nzajya nkubona. Agnes ati yego. Buri gihe cyose uzajya unkenera uzajya umbona pe. Nanjye nabonye uri umuhungu mwiza. Nagusa pe. Uri umuntu w'intangarugero mu buzima bwanjye. Ku buryo ibaze ko ari we muhungu duhegukanye nete nemera kuba naryamana nawe. Rugamba ati reka nawe uri mwiza. Ni ukuri nanjye nakwishimiye cyane pe. Uri mwiza pe. Nta wundi mukobwa nzigire mbona umusa. Agnes ati shuwa ntabwo uzanca inyuma. Rugamba ati oya ntabwo naguca inyuma pe. Ahubwo reka dutahe. Urantransportinga ngeze mu rugo. Agnes ati oya nshuwa natinze kandi sister ararwaye. Ahubwo wowe fata nyine taxi voiture nanjye reka ngere mu rugo. Rugamba ati nta kibazo n'ibyo wankoreye byari ingenzi. Agnes ati ni ukuri nawe urakoze. Ako kanya Rugamba yahise ahamagara Murinzi ati muri sinabikubwiye icyana amaze kukirya mani. Murinzi ati sha bravo kabisa ndumva ari byiza nanjye uhamye icyana kimeze gutyo. Rugamba ati nimara kugihaga mani nawe nzagushituriraho. Nta bidanje nabonye cyoroshye mu mutwe cyane. Nimara kubona araho ngejeje nzahita nkushituraho nawe ujye wirira. Murinzi ati sha ubusa uzabyemera. Rugamba ati cyane rekura inshuti yanjye nta kintu ntago. Murinzi ati ndategereje gusa mba numva mbeshya ruga ubusa uzama umwana uri kuvuga gutyo pe. Rugamba ati rega nakubwiye ko nta kintu naguha njye just a promise you uri mwana nimara kumurambirwa. Kuko ndabizi buri munsi agiye kuzajya turyamane njye kumusura turyamane so what. Ah nimara guhaga biriya bintu nzahita nkushiturira nawe wifatireho tu. Murinzi ati sawa ndagutegereje kandi ntuzambeshe. Rugamba ati bro ntabwo nakubeshya hejuru y'ininja. Hakunjye nibaza niba uriya mukobwa nagira n'ubwenge. Umukobwa duhate the first time arampaye usabwiye n'icyo uwo ndi we. Murinzi ati mani wibyitaho pe. Niba umukobwa ari ikigoryi ahubwo we rya vuba nanjye unyihere. Rugamba ati ni ukuri nzaguha pe. Ako kanya Murinzi nta kindi yakoze abwiye Rugamba ati sha ngaho rero nkupiyeho gato ndabona umugore ari kumpamagara. Agnes asanga ati sheri bite ese kudaheruka kuza kundeba. Murinzi ati Akine ntabwo ku mugore twari turi kumwe ese noneho n'icyo nza twirirwane buri munsi n'akazi kanjye nkareke. Agnes ati oya gusa numvaga ngushaka. Murinzi se kandi washakaga iki? Ati sha nashakaga nyine nashakaga kuza mu rugo tukaganira numvaga nkukumbuye. Murinzi ati okay nta kibazo ndaza pe. Ndaza ku mugoroba nje kureba nuko Sabine ameze kandi nizere ko Sabine ameze neza. Agnes ati yego Sabine ameze neza gusa nanjye nagushakaga. Murinzi ati nakubwiye ko ndi buze ase ko numva utanyizeye. Agnes ati nta kibazo none reka nkwizere. Uraza nkwizere? Murinzi ati kuki numva utanyizeye haba icyo kiri gutuma utari bunyizere. Agnes ati nta kibazo ndakwizeye uraza sheri no kure ndagukumbuye kandi urasanga nakwiteguye. Ako kanya nta kindi kintu Agnes yakoze umunsi wose yiriwe ari kwitegura Murinzi kuko nk'umuhungu wari amaze igihe bari gukundana. Rugamba ntiyageze mu rugo arateka. Kimara guteka Murinzi yahise amubwira ati sha reka njye kureba umugore yambwiye ko nshaka. Rugamba ati urugendo rwiza njyewe wanjye namuriye mu gitondo.
Muriza akigera kwa Guinness asanze Sabine yamufungiranye mu cyumba cye. Niko gusanga Guinness yambaye agakanzu kabonerwamo mu zimwe bita Mike. Yicaye muri salo. Murinzi ati ase bu ntago twari buryama utagombeje kubanza kunyambarira ubusa. Agnes ati useshiri wajya uba sivilize nukuri numvaga mbishaka pe. Murinzi ati se kunumva noneho bindenze just before uko turyama nawe uri umukobwa muzima uri yubahaga wihaga agaciro gusa undi muntu yinjiye hano agasanga umeze gutyo. Agnes ati rega nta muntu ufite kwinjira hano ni njye nawe twenyine kandi Sabine ararwaye ntago ameze neza. Umukozi nawe namutumye kwa tante azagaruka ejo. Rero muri urandaza uyu munsi. Murinzi ati asuriseriye. Agnes ati yego ndiseriye mana. Si ukurumva ndi kukubeshya. Ni ukuri ndagushaka pe. Basi wanze. Murinzi ati kuko ari njye wakuraruye n'ubundi. Ntacyo ntaguha pe. Gusa sheri gerageza wihangane. Basi nshaka amafaranga azatunyuza mu bukwe. So n'ubu umugore wanjye basi ujya wikoresha bino bintu. Rigo ibintu ntago ari byiza guhura nawe buri gihe turyamana. Byanaba na mistake kugasanga duteranye inda tutaragira buri kimwe cyo kwita ku mwana wacu. Agnes ati ndakumva pe ariko nyine mba ngushaka. Murinzi ati okay nta kibazo ndarara hano naribe. Ako kanya yahise ahamagara Rugamba ati Rugamba amusore nyine bibaye ngombwa ko ndarayo naha mu gitondo. Rugamba ati njye nta kintu biba bimbwiye ibyanyu ntago mbizi ko wandaheze kuzakunda umukobwa umwe sha urugenzo rwiza pe. Agnes acyumvira ijwi rya Rugamba yahise arimenya. Niko kubaza Murinzi ati uwo muntu se muraziranye? Nakohoya oya nahise ni umushuti wanjye. Murinzi ati uyu ni umuhungu tubana bamwita Rugamba ni umukozi wanjye wo mu rugo nyine arankurira buri kimwe cyose. So rero kubera ko uyu munsi nta kazi nari mfite hari ahantu yari yagiye nawumvura ndi kubanza kumumenyesha. Agnes ati ni umukozi wawe wo mu rugo? Nonese gute umukozi wawe wo mu rugo umubwira gahunda zawe zose? Murinzi ati rega ko hari umukozi wanjye wo mu rugo namufasha nk'umuvandimwe wanjye nawe afite akazi akora ariko akarenzaho akaza kunkorera mu rugo. Yatagiye mu kazi kiwe ko gucuruza imyenda araza akirirwa mu rugo akankorera just ariko turanabana nyine tubana nk'abavandimwe pe. Agnes ati okay nta kibazo noneho ndumva ari byiza. Ako kanya bararyamye burinda bucya. Bukeye nibwo Rugamba yabyutse ari guhamagara Agnes. Murinzi ati sheri ibi bintu utangiye kandi ni ibiki? Nisanzwe menyereye ko turyama na bukarenda bucya namugutesheje umutwe asuri gukungikana ndi muri iyi minsi. Agnes ati sheri ntawe pe ni umuhungu w'inshuti yanjye just ntago ndi bumwitabe. Murinzi ati yitwa ndese? Ati shasheri yitwa Beroni. Waba umuzi? Murinzi ati reka ntago njya menana n'abantu bameze gutyo. So rero uzajya umubwira agende hano akajya guhamagara nijoro. Wibuke neza ko inzu we na Sabine muba mari yanjye. So minisi ngumba naje mu rugo rwanjye baba bagomba kundeka nkaruhuka nkamera neza nk'umuntu uri kumwe n'umugore wanjye. Ase nawe utangiye kunyitabiraho telefone urabona amaherezo azaba yaye. Agnes ati ni ukuri ntabwo bizongera pe nyine ni uko twiganye muri sekonderi buriya hari ibintu byinshi abashaka kumbaza. Murinzi ati rero tugiye kuzaba umugore n'umugabo ntabwo nshaka ko iyo mikino hagati yanjye nawe ikomeza. Niba unkunda nyubaha wumve n'ibyo ndi kukubwira ntabwo nkeneye umuntu ujya kwihamagara aya masaha. Agnes ati nabyumvishije sheri ntabwo nabura kubikubwira warakoze kungurira imodoka no guhangurira imodoka nyine ukagira imyaka yawe bagahita bayikwiba ariko ayo promise nzagenza nk'ucyuriye buri munsi ku kazi. Ikindi kandi
nubukwereka tubutegure vuba. Ariko se Sheri, ubundi ubukwe waretse tukabureka. Murinzi ati kubera iki turi bureka ubukwe? Ufite impamvu n'imwe ishobora kuba zatuma ureka ubukwe? Agnes ati oya, ntazi gusa ndumva twihuse. Reba, Sabine ntarasoza kwiga, niba nanjye iri alimentation ncuruza ntabwo iratera imbere ngo imenyekane mu Rwanda hose, so numvaga rero ubukwe twaba tuburetse. Murinzi ati oya, tugomba gukora ubukwe tukabana nkuzi. Reba, nakugura iyi modoka. Yego, wenda fine, vuba ngiye kugura iwe yanjye. Ariko se urumva urwo rukundo rwanjye nawe rwaba rushingiye kuki? Nturi umugore wanjye, nturi iki cyanjye, ndaguha buri kimwe cyose ukeneye. Iyi nzu ubamo ni iyanjye. Sheri, gabanya ibintu by'ubwana, reka dukore ubukwe. N'ubundi buri kimwe cyose uzakenera ntabwo uzakibura kubera ko twakoze ubukwe. Agnes ati oke, nta kibazo, murakoze cyane. Ako kanya Sabine yarabyutse, akibyuka ntabwo bita magara Agnes ati ako se Agnes, utangira no kuzana n'abandi bagabo hano muri iyi nzu koko? Ubu se Murinzi abimenye? Murinzi ati Sabine, ubugira ikibazo ni njyewe. Sabine ati sha, nari nagize ngo ni abandi bahungu kuko mbona Agnes. Agnes ati Agnes si biki Sabine, ujye uvuga ibyo bakubajije. Ati Agnes, mbona muri iyi minsi atameze neza, asigaye hararanye n'uduhungu tw'amafutisha. Sinzi ikibazo afite pe. Murinzi ati ibyo byihorere, burazagira ibyo yamenye ko umukunda by'ukuri. Buriya sinzi ibyo ahazi, buriya ntabwo mbizi pe. Sabine ati birashoboka, buriya nanjye ntabwo nzi ibyo ahazi pe. Gusa yakamenye ko umukunda, umuha agaciro, umwubaha, umukorera buri kimwe cyose, nta gutesha agaciro mu bantu. Murinzi ati nta kibazo, azabimenya Sabi, ahubwo se uri koroherwa? Sabine ati yego, ndi koroherwa pe, gusa nuko numvaga umutwe uri kundya cyane. Ubundi meze neza. Murinzi ati oke, nta kibazo, ngaho nanjye nimundeke ntahe, ibindi turaza kubivuganaho mu kanya. Sabine ati nta kibazo taha pe, gusa uzajya ugaruka kudusura cyane. Agnes ati Sheri, ni ukuri wakoze kubwira ijoro. Sabine ati ariko wajya ureka gushima ubusa, ubwo nibyo ni ibintu byo kwirirwa kubwira umuntu umeze nk'umugabo wawe? Agnes ati ariko wajya ugabanya umunwa. Sabine ati Agnes, ndakurambiwe. Agnes ati niba undambiwe uhagiye, sanga nyoko hanze y'igihugu. Sabine ati Agnes, yewe ukuntu Murinzi ntakaba atakoze ngo atwiteho, ariko wowe ukarenzaho ukazana abandi bahungu muri uru rugo, warangiza noneho ngo wahuye n'umuboyfriend kuri Instagram. Agnes ati ceceka, ahubwo reka muhamagare nawe ku mugoroba baze kuza. Ndabizi neza ko Murinzi atari bugaruke. Ako kanya yazahamagara Rugamba ati Rugamba sha, asubu turongera duhuriye muri hoteli basangana usange mu rugo. Rugamba ati se mu rugo nta muntu haba? Agnes ati oya, nta muntu haba pe, ni njye na murumuna wanjye kandi murumuna wanjye sha na kaniga pe, nta bintu by'ibitanjara bagiye gusura udushuti twiwe. Rugamba ati nta kibazo, wemereza adresi ndaza kugusanga mu rugo. Agnes yasa mwereza adresi. Sabine ati kandi Agnes, umaze kwigira indaya, asu umuntu uzagutera iduzabwirwa n'icyo wari. Agnes ati ariko wajya ugira ugabanya umunwa muko, ubundi ibyo bintu byose uri gutekereza ni ibiki? Sabine ati oke, n'ubundi se ndashya narora iki? Ibyo ntabwo ari ibyanjye pe, ngaho wowe na Rugamba wawe mwenjoyinge, gusa njye ibi bintu ntabwo nzabyihanganira ntabibwiye Murinzi pe. Agnes uri kumbabaza, uri kubabaza umukunzi wawe kwitangira buri kimwe cyose akagikora kubera wowe, basi ujye umutekereza Murinzi. Agnes ati rega Murinzi, ndamukunda ariko mani nabonye umustari, uriya muhungu ni mwiza pe, ni mwiza bihagije. Rero sinzi impamvu udashaka ko njye na Rugamba twatera imbere tugakundana. Sabine ati oke, mwenjoyinge nyine urukundo rwanyu, ntabwo nababujije.
gusa sister wanjye mukuru ujye ugira ubwenge mu bintu byose ukora buri munsi. Bari abahungu bo kuri social media ntabwo ari abana beza. Ujye ubyibuka neza ko nta n'ikintu bakumarira. Agnes ati nyine ibyo ngibyo wowe ubyimenyere. Nanjye ndabizi neza ko atari abana beza pe. So what? Sabine ati nanjye ntabwo mbizi. Ku mugoroba Sabine yafashe inzira ajya kwisurira udushuti twiwe. Rugamba nawe araza bararyama bararyoha pe, ibintu bigenda neza. Nyuma y'amezi atatu Agnes niko guhita ahamagara Murinzi amubwira ati shamuri nshobora kuba waranteye inda. Murinzi ati Agne ibyo bintu narabikubwiye pe, narabikubwiye. Ubu bwoko uragira ngo tubyare umwana noneho tutazashobora kurira. Agne nusu tubigenza ute? Agnes ati rega ntabwo mbizi. Murinzi ati he, umwana ni uwanjye ndamwemera, gusa ibi byose ni amafuti yacu basi Imana itubabarire. Kumba Agnes yaramubeshaga umwana wari uwa Rugamba. Arongera tena ahamagara Rugamba amubwira ati ruga umusore ushobora kuba waranenda. Rugamba ati oya wibesha nanda naguteye, ahubwo nyine turaza gushaka ukuntu tubigenza. Agnes ati oke ntaribi nyine, gusa nuko nari maze igihe kinini ntabona imihango kandi ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko nshobora kuba ntwite. Rugamba ati oya oya yewe umeze neza wewe wigira ubwoba. Rugamba yahise abwira Murinzi ati sha sinakubwiye ko nindambi rwose nzahita nkohereza pasi mani ati ndabona amajije kurambirwa pe. Murinzi ati urambiwe isike kandi ti wa musista nakubwiraga mani ndabona ntabwo biri kugenda neza ndaza kuguha pasi muri iyi minsi. Murinzi ati oke nerisi urakoze cyane. Agnes nawe ntabwo yigeze arekeraho, yari haraye Rugamba cyane. Umunsi umwe nibwo kumuhamagara yibagirwa no kubwira Sabine ko burya ari bwoheza n'umushyitsi. Mamagaho ati Rugamba sheri wanjye si ubu ntabwo uri buze mu rugo. Rugamba ati ndaza ntarivi pe, ndaza kandi ndakeka biri buze kugenda neza. Agnes ati ntaribi ushaka waza n'ubungubu mu gitondo. Reka ndumva nkukumbuye, reba ko tumaze ukwezi tutabonana. Sha haragashitikanye nyine kareka amaze ukwezi kari kunzengereza, sinzi ukumva ukuntu bizagenda ariko nawe nagushakaga cyane. Rugamba ati nta kibazo ngiye ndaje n'ubundi nta kazi mfite. Ako kanya Rugamba yahise ajya kwa Agnes yasanze yo Sabine. Agnes atabwira Sabine ati Sabine rero ngize umushyitsi so uze kwihangana wiyiteho tunganye ibyo kurya bya saa sita kandi nanjye unzanire. Sabine ati oke ntaribe. Ako kanya Murinzi na yahise atekereza ati uriya mukobwa uri kumbwira ko atwite naho undi muntu akeneye umuba hafi sibye njyewe. Ubwo rero nta kindi ngomba gukora sibye kujya kureba sheri wanjye Agnes nkamuba hafi nkamubwira uburyo cy'umwana ari uwanjye pe, kandi nkamwereka buri kimwe cyose gituma umwana wacu azabaho neza. Ako kanya Murinzi yahise afata imodoka akata yerekera kwa Agnes. Agnes na Rugamba bari bari mu cyumba tutari ku masaa sita y'amanywa. Murinzi akigera mu rugo ahamagaye Sabine aramubwira ati Sabine nageze iwe mfungurire. Sabine ati nasoje gukora iki aya masaha? Murinzi ati naje kureba sister wawe ntawe urimo. Sabine ati sha shobora kuba atarimo gusa ntago mbizi. Murinzi ati uko tutazi ko Agnes ari mu nzu se kandi mubana? Sabine ati oke njye ntago mbizi gusa ashobora kuba atarimo pe, wakigendera se? Murinzi ati ariko se ko numva uri kunyirukana? Epeke inzu ari yanjye ahubwo nyingurire igipangu ninshizemo imodoka so ijya ari buzire cyose aransangira hano. Sabine ati ariko ntago ari buze vuba niko yahambwiye. Murinzi ati nta kibazo we mfungurira igipangu ndamutegereza kandi ndagufasha no guteka. Sabine ati oke nta kibazo. Murinzi akigera mu nzu yarebye ku cyumba cy'umugore wasanga kirafunze gifungiyemo imbere. Inzu no guhita ahamagara Sabine ati
Ase Sabi, ninde urimo hariya? Sabine ati njye ntabwo mbizi, nari ndi mu gikoni. Ajya amugira telefone ya Agnes asangira aho ngaho iri kuvugira mu cyombo. Murinzi ati reka mfungure. Ako kanya Agnes acyumva Murinzi ashese abwira Rugamba ati Rugamba turapfuye pe, boyfriend wanjye aje kundeba hano. Rugamba ati se kandi ugira undi boyfriend? Warambwiye ko ari njye njyenyine ukunda. Agnes ati Ruga uriya muhungu dufite gahunda yo kuzabana pe, ntabwo nzi ikintu ndi bumubwire nagusanga hano muri iki cyumba, kandi inzu mbamo niye pe, ntabwo noneho nzi nanyirukana wundi bube njye na murumuna wanjye. Rugamba ati wapi mani, reka dukore ibyo dukora dusoze deni turi busobanura nyuma. Agnes ati ntabwo byashoboka, reka turekere aho ngaho. Rugamba ati ndagukubita utangira kunyicira umunsi. Kuwo muhungu aje ibyo ntabwo mbyitayeho. Ako kanya Murinzi yesu yumvira ijwi rimeze nk'irya Rugamba mu cyumba, niko guhita ahamagara telefone ya Rugamba. Yumva telefone ya Rugamba nayisoneye mu cyumba. Murinzi yesu asara niko kujya ku cyumba. Cyumba ahamagara cyane ati Agnes, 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 I trust you so much. Then uwo muntu muri kumwe ni nde? Agnes ati sheri ndaje umusobanurire neza ndaje. Ako kanya Rugamba gisohoka yise akubitana na Murinzi. Murinzi ati uyu niwe mukobwa wari umaze kurambirwa rugiye kuzamamo pasi? Rugamba ati yego boys, nase ngiye njye aho ngaho nkubeshe? N'uyu nguyu pe, numvaga amaze kumurambirwa kuko nta munsi washatse tutaryamanye. Murinzi ati eh Agnes, ugeze ku rwego rwo kujya uba waryamana n'umukozi wanjye nkorera mu rugo? Sabine ati ni ukuri mbabarira, ntabwo nari nzi ko arimo aho ngaho. Murinzi ati ahubwo wari ubizi, wari urimo urabahishira. Ase Sabi, nawe ugeze ku rwego rwo guhishira mukuru wawe? Sabine ati ni ukuri ntabwo nari mbizi, ntabwo nkubeshya, basi mbabarira pe. Murinzi ati hanyuma se wowe Ruga, basi ubanza ukambaza umukobwa dukundana mbere yo kujya kwirugoroka nyuma y'umugore wanjye. Rugamba ati ariko ngiye windenganya, uyu mukobwa yanyandikiye kuri Instagram anyereka akankunda akajya ntwara no mu modoka akangeza iwawe. Nose wagira ngo mbigenze gute? Ngiye mbanze kuguheza raporo y'umukobwa ndi gutereta se? Oya pe. Agnes ati muri ni ukuri ndakwinginze mbabarira pe, ni mistake yabayeho kandi ndabizi neza ko ntabwo bizongera. Murinzi ati oh ah, enough is enough, ni ko umwongereza yabuze. Gusa ubu ngubu nduva mu buzima bwanjye nabuze icyo nkukorera. Rugamba ati amba njye byanyu ntabwo mbizi rero, ni ya impamvu. Agnes ati wigenda se kandi ntwite n'inda yawe? Rugamba ati eh inda yande? Yanjye se? Njye Rugamba ati sister wibeshye pe, njye ntabwo nirinda. Uti oya nakuna ni ya Murinzi. Murinzi ati inda yande? Yanjye. Ubu se ko numva utazi se w'umwana ubundi uri kuvuga iki? Agnes ati ni ukuri muri iyi nda ni iyawe pe. Sabine ati se sister uranatwite? Ati ndumva bingoye, ndumva ntazi ibyo ari byo pe. Murinzi ati rero kuva uyu munsi reka nkubwize ukuri pe, nkubwize ukuri ku Imana, nyibagirwa mu buzima bwawe. Ako kuko nahaye mama wawe promise ko nzita ku bana bawe. Just ndaje ntegereze Sabine igihe azasoreza kwiga sogonderi, nzahite mugira umugore. Wowe ndabona na Rugamba mwashimye ku bana abagore n'abagabo, nagaketse Rugamba akakugeza umugore we. Rugamba ati bose urabizi neza ko ngiye nta gahunda y'abagore mfite pe, ahubwo usigirana umugore wawe. Murinzi ati Ruga ntiwongere kunahira mu nzu. Rugamba ati ariko ngiye ndazira ubusa, ndetse niba waragize umugore utagira gahunda, ibyo ngibyo urumva ngiye biruhurehe na plani zanjye? Ati rwose bose wowe wikivuna cyane pe, ndakwinginze uyu mukobwa nta gahunda zikaze nari mfitanye nawe, ahubwo kiri gute? Ahubwo bose bimeze freshes, nizere kutandakariye pe. Gumana n'umugore wawe. Murinzi ati munsohokere mu nzu, hanyuma Sabine we ngiye kugenda mbane nawe. Ruga nawe usohokere mu nzu.
Agnes ati ni ukuri Sheri mbabarira, it was just only a mistake one. Rugamba ati rega ibintu uri kuvuga bosi wanjye ntago ari bo byumve, gusa bosi icyo cyana nanikiza pe ushaka wakibabarira. Murinzi ati oya, imbabazi ziba kwa muganga kandi njye si ndi umuganga. Sabine fo tujyane tujyane mu rugo. Sabine ati ariko wakababariye sista wanjye. Murinzi ati murafatanyije? Sabine ati oya, ako wakamubabariye. Murinzi ati ndavuze ngo munsohokere mu nzu, hanyuma we na Rugamba muzite kuri uwo mwana. Rugamba ati njye umwana ntago ari uwanjye. Agnes ati umwana ni uwawe. Rugamba ati oke, umwana navuka tuzapimisha DNA tuzabona se. Agnes ati nta kibazo, nusanga Alice ati njye ntago nzijya nemera umwana kuko na gahunda mfite niyo kubyarana nawe.